Kempe ririmba, kempe curanga, kempe umeka mahoro. Kempe siga, kempe tina, kempe utuzanirituze. Kempe turwanya ubugome, kamika ineza n'ubumuntu. Kempe twe niduhangana, kempe dukunda ubwiyumvikane. Kempe ririmba, kempe curanga, kempe umeka amahoro. Kempe siga, kempe byina, kempe utuzanirituze. Kempe bihuriro nyaryo, amadini anyuranye yo ku isi, inzira bagana amahoro, nubwo baba badahuje imvano. Kempe ririmba, kempe curanga, kempe umeka amahoro. Kempe siga, kempe byina, kempe utuzanirituze. Kempe ndirimba yubaka, kempe musanzu w'umuhanzi, kempe muvugo womora, kempe muhanzi ugubra. Kempe ririmba, kempe curanga, kempe umeka amahoro. Kempe siga, kempe byina, kempe utuzanirituze. Amen, aleluya. Bavandimwe, ndabasuhuje, ni mama Christina ubakunda cyane. Indamukanyo y'urukundo ihorere namwe, niyo mpora ntangiza ninzaya mvuga iby'urukundo mujye mumenya ko ari jyuje. Ndabahobeye rero cyane n'urukundo rwa Nyagasani ruturuka ku Mana. Ndabahobeye cyane mu bumwe no mu bwiyunge. Mutagatifu Kizito Mihigo yasize atubwiye ko tugomba guhoberana n'ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo tubeho mu mahoro, tuzapfe ntacyo twicuza, dupfire mu byishimo. Uyu munsi rero dukomeje tuzirikane tumenye Mutagatifu Kizito Mihigo, akaba ari ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 11 kwa gatandatu. Tugiye gukomeza ibiganiro byacu muri ya gahunda nyine tumenyereye, twisanzura, tugakundana, tukaririmba, tukayaga, tukavuga ubuhamya bwabaye mu buzima bwacu, tukazirikana ubuhamya bwabaye mu buzima bwa Mutagatifu Kizito Mihigo, bityo tugakura kuri roho kandi tugashira inyota y'ibyerekeye ibikorwa by'ubutungane yakoze hano ku isi ntibiducike, natwe tukagerageza kubyigana. Hobe rero mu rukundo rwa Nyagasani, nkaba ngarutse nje gukurikirana n'umuvandimwe Ivona wigishije muri iyi minsi 2 ishize, n'umuvandimwe Serodette wigishije mu yindi minsi 2 yabanziriza ya Ivona.
ubu rero muri weekend niyo mbafite mumenye nyine ko ari ukwidagadura mu rukundo rw'abana b'Imana. Burya rero reka mbahe akantu ntabwo gatangaje, musanzwe mukazi mwese. Iyo burya ahantu hari urukundo Imana iba ihari, kandi iyo hari urukundo nta kosa, nta kintu kibi kihaba. Ikosa ribaye riba rifite ibirijisitifiya biba bifite impamvu kandi rigasobanuka kandi ntihagire urizira. Nuko rero mu batagatifu nyine tuba twidagadura ku rubuga rwabo. Agakosa kabaye kaba gafite impamvu yako kandi kaba gafite n'uburyo kakosowe mu rukundo no mu bumwe bw'abakristu b'Imana. Yego rero ndaje kugira ngo nyine nongere nganire namwe ku byerekeye ibikorwa bya Mutagatifu Kizito Mihigo. Aho rero tugeze, ntabwo mbere ko mpabasomera, turabanza twishyira imbere ya Nyagasani. Noneho nitumara kwishyira imbere ya Nyagasani tubone gukomeza imirimo nk'uko bisanzwe. Yego, ubwo rero reka ntangize isengesho no tubone gukomeza kwidagadura. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Umuvandimwe wanjye Yezu Kristu wabambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi uko nteye, uzi ibitekerezo byanjye, uzi ibyo nkeneye, ibinshimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima kuko uzi byose. Uyu musaraba unshengura ibitugu, wowe uzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije gusaba kuri iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kukimfasha ngo gushaka kw'Imana Data gukorwe munsi no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe, kugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, ko nzi ko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangiye muri njye ukomeze kugera ku ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Amen. Ndabaramukije rero muri Kristu Nyagasani n'urukundo rwinshi, nari mbakumbuye, ubu nongeye ndagarutse ahantu nkora kubera ko mpora mbabwira ibintu by'urukundo no gukundana, banyita nyirarukundo. Ahubwo nakuryo ntabwo ari ryo zina ryanjye, ntabwo izina ryanjye ni Christina Mukama. Ni gusa nkunda abantu bakundana, bahora baseka, bahora bahoberana. No ku kazi iyo nagize ikibazo ukamahaga, ukampobera, ikibazo kitakiguruka, simenye iyo kigiye, nkagaruka mu muntu nkumva ndige. Nuko nawe ntibura nuko maze kuba umukecuru, nkaba mfite abuzukuru. Najyaga mbona ko turi mu rugo iwacu, iyo habaga akabazo ku bana, twese twahuriraga kuri grama, kuri nyogokuru. Abakecuru burya bagira urukundo rudasanzwe. Mpora nsabira abana badafite ba nyirakuru, bateta he, batetera nde, babwira nde, kuko utagira nyokuru ni akaga gakomeye cyane. Abamama dukura urukundo ruba rwinshi cyane, ububyeyi burushaho kuba ububyeyi. Bityo monde y'urukundo, isi y'urukundo uyumva kurenza abandi bantu bose. Yego, ubwo rero nyine hari n'abatangirije indirimbo ikomeye cyane. Buriya ndimo nabatangirije ni Imune International, Imune ya KMP. Ni urwibutso rukomeye cyane Kizito yadusigiye, kuko sinshidikanya ko igomba kuba ariyo ndirimbo ya nyuma yahimbye mbere yuko yitaba Imana, kubera ko iriya ndirimbo iri mu zo bakuye muri studio. Abo yabwiye ati bamusuye kuri prison bwa nyuma hariya muri station i Remera, hari abo yabwiye ati nyabuna munyaruke mugende umutekinisiye yamufashaga iby'ibihangano bye, ati hari indirimbo zitarasohoka ariko nazirangije, ariko ntizirasohoka, mwirukanke mugende mumubwire, mumuhe ibyo mushaka kumuha byose, ariko mumuhe abahe izo ndirimbo zizasohoke
nubwo bakomeza kumfunga. We yatekereza ko bazakomeza kumfunga, ntabwo yatekereza ko azapfa. Noneho rero ubwo abagiye kuzizana rero iriya nayo irimo bwa nyuma, irimo mu za nyuma na nyuma. Agomba kuba ariyo Imana yamubwirije iti nyawe nawe isiga abana bawe ari imfubyi badafite, utababwiye ijambo rya nyuma. Ariya magambo rero yavuze muri iriya imune ya KMP ni aya nyuma, kandi ni amagambo akomeye cyane. Muzayirebe muri YouTube murebe amagambo yasize avuze. Ni umurage ukomeye, twebwe abiyemeje gukurikira inzira ze tutazigera twibagirwa. Ni indirimbo nziza cyane kuko y'umutagatifu pe. Muzara amagambo yayo ndayikunda cyane. Nuko naririmbye ni mu gusobanya. Ubushize sinzi ibintu naje kubigisha kubasangiza indirimbo banza ari iy'ikirundi. Iyo ndirimbo y'ikirundi naririmbaga rero bayiririmba ankano. Ni ankano, mumbabarira abazi umuziki nimugire ngo ndi kuzambya, ndikiga kurunga rwose mu muziki, n'amanota yari yarananiye jewe. Nakunda kuririmba kandi amanota akananira, kandi nkaba ndi umuntu urwara na sima, ku buryo hari ahantu ntageza kubera ko ibihaha byanjye ntabwo oxygene igera, umwuka ntugera mu ndiba yawo, hari aho ngera nkaba cut off, simpagere kubera ko ariko nteye mu bihaha byanjye mpora ndwara sima na chronic bronchitis, bronchite abayizi. Ntabwo waririmba rero ngo ube igitangaza urwara izo ndirimbo zo. Burya kurimba ni ibihaha, ni umwuka ujya mu bihaha, niwe n'utuma ijwi rizamuka rikaba ryiza. Nshobora kugerageza nkaririmba soprano, ariko iyo bajyanye hasi ntago mpagera kubera uburwayi bwa sima mporana mfite kuva ndi umwana. Hari umupadiri wansetse cyane yantefonye, aravuga ngo Christine ngo rwose ngo uri ibirori ngo nawe uritera bitwenye. Ndetse aragize ne padiri ati nakurikiye wigije mu bintu bya Kizito, ati maze ugera ahantu uraririmba, atutangira muri soprano urangiriza muri alto, urogeye hojya no muri bass. Nabarakoze padiri, ni buriya ruvuga rwa Kizito Mihigo ni ukwidagadura muri roho. Niburanda yankarimba ibyo nshaka byose, niburendi mu Kirundi irimwo abantu b'amajwi atatu bagomba kuririmba, bamwe soprano, abandi alto, abandi bass. Nta kuko nta bari bahari, ndi jyenyine nagerageje kuyinjizamo yose. Yarasetse padiri atemba. Ni buriya narimo navaga muri alto, muri soprano nkajya muri alto, nkajya no muri bass, kuko nta muntu narimo ndirimbana nabo. Nawe ni kandi nkaba numva ari byo biri butume bumva uburyohe bw'indirimbo. Yarasetse aratemba. Yego, reka nayo kubarondogorera nyine dukomeze tujye muri gahunda nyine nyirizina. Ni bipara nyine abantu baba bama, kandi abashimira cyane by'umwihariko ko muduha feedback, muduha comment zanyu iyo twarangije ibiganiro zikadusetsa, ari ukuduseka ibyo twakoze nyine turi guhuzagurika cyangwa turi kwidagadura twishimisha. Nabyo ni byiza, ni byiza kuko abana b'Imana tugomba kurangwa n'ibyishimo, tugomba kurangwa n'amahoro, tugomba kurangwa n'umutuzo, icyaba cyabaye icyo ari cyo cyose. Yego, reka rero dukomeze. Uyu munsi umuvandimwe Ivona yari ageze ku gika aho Mutagatifu Kizito Mihigo yabonanye na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aho yamusuye iwe. Ndakomerezaho rero aho yari ageze mu byo baganiriye, ubwo namwe mukomereza aho ngaho. Ni uguhura kwanjye na Perezida Kagame ikomeza, maze kuvuga ubuzima bwanjye bwose, cyane cyane ukubaho kwanjye mu gihe cya jenoside n'imbaraga zanjye zo kubabarirana no kwiyunga, inkuru Blandine n'ibitaramo byanjye by'i Burayi. Ibyo ni byo yatekereje Paul Kagame. Mubaza niba koko ari we nkesha buruse yanjye yo kwiga umuziki. Aremeza ati yego. Ambwira rwose ko ari ku mabwiriza ye nyuma y'uko Minisitiri w'Intebe amubwiye. Ambwira ko igihe bampa buruse atarazi ko narokotse jenoside. Anshimira ko nararangije amasomo yanjye kandi nkaba naribwirije gushyigikira ubwiyunge.
amamiriza ko kuri we imbabazi ari ikintu cy'ubutwari, ikintu kiri hejuru y'imbaraga z'umuntu. Yabivuze muri aya magambo: kwihorera bifite ishingiro kuko ubabaza uwakubabaje, ariko imbabazi ni ikintu cyiza kidasobanurwa n'ubwenge bw'abantu kandi gisaba kwirenga. Nakunze cyane amagambo ye kandi nanjye ndamushyigikira mu nteruro yanjye ngira nti: yego Bwana Perezida, kubabarira ni ingabire ituruka ku Mana, ariko ubushake bugomba guturuka ku muntu. Ni ayo magambo rero yaganiriye na Perezida Kagame ubwo yamusuraga iwe aho atuye muri Kigali. Ubwo nibwo bwa mbere yamusuye ageze iwe. Ni ibintu rero by'igitangaza kubona umukuru w'igihugu yemera kukwakira. Tukaba tubishimira Perezida Kagame ko yemeye kwakira uyu mwana w'imfubyi warakoze jenoside, akamwakira iwe kugira ngo amwumve. Ndumva hari aho Sister Yvonne yasobanuye ko ngo Kizito Mihigo yabonye Paul Kagame bavugaga, abantu bose batinya, abantu bose bategera ko ari generali w'umusirikare ukaze, mbese ku buryo utamutunguka n'imbere. Ndumva Yvonne hari ahantu yasobanuye ko ngo Kizito yavuze ati uwo nabonye si we nabwiwe, atandukanye n'uwo nabwiwe. Ko Kagame yicaye hasi akamwumva, akamwikiriza, bakaganira nk'umuntu usanzwe. Kizito rero yabaye amazed, ngo mu kinyarwanda mbese yaratangaye ati uyu muntu ndabona ari umuntu wiyoroshya, ucisha bugufi, aneza amatwi, ndi umwana, ntacyo muzaniye, ahubwo nje kumusaba ngewe, ariko amaye ikaze. Ibyo rero Perezida Kagame abishimirwe kuri iyi chapter tugezeho, ngo tuzara n'ibindi bikurikira niba tuzakomeza tumushima cyangwa se dufite aho tumunenga mu byo bakomeje bavugana, cyangwa aho twamugaya ko hano turimo kwinegura no kureba ibyiza n'ibibi no kugirana inama bamwe ku bandi, kuko twese turi abantu. Yego, ubwo ngubwo rero Kizito ikintu atubwiye nyine nuko Perezida yamuteze amatwi akamuha ikaze, kandi ukaba wumva bari gushyira mu mujyo umwe, yumvikana na Kizito ko kugira imbabazi ari ibintu birenze imyumvire ya mwene muntu. Perezida Kagame niwe watanze inyigisho hano, yavuze ati nkasubiremo hano gato, hari aho yavuze ngo ni Kizito nawe yavuze ngo nakunze cyane amagambo ye kandi nanjye ndamushyigikira mu nteruro kandi aho yavuze yavuze muri aya magambo ati, aya magambo Perezida Kagame yavuze niyo nshaka gusubiramo, arimo ubutumwa bukomeye. Yaravuze ngo kwihorera bifite ishingiro. Kwihorera biroroshye, ubabaza uwakubabaje, ariko imbabazi ni ikintu cyiza kidasobanurwa n'ubwenge bwa muntu kandi gisaba kwirenga. I hope, ndizera, I wish, abanyamerika n'abongereza abavuga icyongereza bavuga ngo I wish, ndifuza kandi ndizera ko aya magambo Perezida Kagame yavuze yari amuvuye ku mutima, atari avuye ku munwa gusa kugira ngo ashimishe uyu mwana. I wish, kuko Perezida wa Repubulika abyumva gutya byaba ari byiza cyane ku gihugu cy'u Rwanda, kuko buryo umwero uturutse bukuru bucya wakwiriye hose. Bivuga ngo iyo abayobozi bameze neza n'igihugu cyose kimera neza. Iyo abayobozi batekereza neza, burya baba batekereza igihugu biva hejuru bikamanuka bikajya kuri umuturage wo hasi. Niba koko Perezida Kagame yarumvaga ko kwihorera ari ibya mwene muntu kuko byoroheye buri wese, ngo ndajya kwica ngo reka nyine nica abahutu kubera ko muri jenoside bishe abatutsi ari ababyeyi banjye, ibyo biroroshye, umuntu wese yabikora.
ariko umuntu ufite supernatural umuntu ufite ubwenge burenze ubwa muntu, umuntu ufite ubwenge bw'abo mu ijuru, umuntu ufite ubwenge burenze ibi byose bisanzwe tubamo, we aravuga ati abanyiciye bakoze bibi, sinifuza ko banta mu mutego wa satani nk'uwo baguyemo, ngo noneho ngewe mfite imbaraga uyu munsi ko nafashe igihugu, noneho ntinyuke njye kwihorera nice ababyeyi baba bandi bishe ababyeyi banjye. Ku icyo gihe mwese nimuhora, umwe agahora undi agahora, inzigo zizabaho from one generation to another. Inzigo zizabaho kuva mu gisekuruza kujya mu kindi. Iryo rero ntabwo ari ihanga waba wubatse. Ibyo ngibyo ni bya bindi bavuga ngo roi d'Italien, ngo pour dent pour dent. Ijisho kuri rigomba guhorwa irindi, iryinyo rihorwa irindi. Mbese hari umufilozofe wavuze ati ese noneho niba ijisho rihowe irindi, ugukwemo ijisho nawe ukamuhora irindi, ati bavandimwe mube menge, kuko niduhora ijisho ku rindi tuzasigara igihugu cyose cyarabaye bakajisho kamwe, bajisho moya, tuzaba boronye. Ni ukuvuga ngo nimba nkuyemo ijisho nanjye umwana wanjye akaza agakuramo irindi, n'undi agahora undi, mutegereze icyo gihugu ukuntu kizakimeze. Abantu bose baragiye bahora, buri wese ijisho ry'undi kuko n'undi yamuvanyemo irindi. Buri wese uwamukuye iryinyo nawe akagenda agakura irindi. Buri wese uwamwiciye umubyeyi nawe akagenda akica umubyeyi wundi. Banyarwanda, Barundi, Bakongomani, Baganda, ni bande mwese muri Afurika, ibintu byo guhora by'inzigo mu bivane mu bitekerezo byanyu, kuko ni amoshyi ya satani. Nibwo butumwa bukomeye. Guhora ni icyaha gikomeye, kugira inzigo ni icyaha gikomeye. Niba umuntu akugiriye nabi, musabire ku Mana, umureke Imana izamukanire rumukwiye, kuko Imana niyo imuzi. Niba yabikoze abishaka, Imana ifite ukuntu izamuhana bijyanye. Imana niyo ifite ubutabera mu ntoki zayo, ntabwo twebwe dufite ubutabera. Icyo dushinzwe gukora ni ugusabira abatugiriye nabi. Imana hari ubwo ibahindura iyo bafite umutima woroshye bakagaruka bakadusaba imbabazi. Hari ubwo bagira umutima ukomeye bakanga kwihana, kandi Imana yagiye yabigishije, yakoze ibishoboka byose, yabahaye igihe bakakwihana, Imana ikaba ari ibihana. Kandi iyo bahannye ntabwo ari ukubanga. Celui qui aime bien châtie bien, dit la Bible. Ukunda ni nawe uhana, niko birivuga. Iyo umuntu aguhannye, muzabe umubyeyi ahannye umwana, ntabwo ari urwango. Abagira ngo bati ntuzongere, uramenye ibi bitinye, ndetse kugira ngo ubwutinyishe dore igihano ni iki, ntuzasubire. Ntabwo iyo umubyeyi aguhannye abakwanze, ahubwo bagukunze, bagira ngo icyo kintu kizindukwe utazongera kugikora ukundi. Yego, hano rero inyigisho ikomeye ni Perezida Paul Kagame wayitanze. Ndizera ko yari imuvuye ku mutima, kandi niba yari imuvuye ku mutima, ndizera ko izakwira mu Banyarwanda bose, bagacika ku muco gushaka kwihorera, bakamenya ko iwacu atari ino. Iwacu ni ahandi hantu tuzaba, kandi ubuziraherezo aho niho Yezu yagiye kudutegurira. Kandi aho ngaho nta muntu uzahinjira yihorera, reka da, ashwi da. Ku musaraba Yezu Kristo yatanze urugero. Abantu bamuteye imigera bamupfumura mu biganza no ku birenge, yashoboraga kuvuga ijambo rimwe rukumbi, abo bantu bagapfa ntibazongere no kubaho, bagapfa buhenuhenu. Ako ntacyo yabatwaye, yari abihoreye. Ahubwo isengesho yavuze, yabwiye se ati dawe ubababarire kuko batazi icyo bakora. Ngizo imbabazi ahantu zihera. Ni ukubona umuntu wagushinyikiye amenyo, wagusaranye, ukora ibidakorwa, wowe aho kugira ngo ubike inzika zo kuzihorera kuri we, ahubwo ukamusabira kuri Nyagasani ko atazi icyo akora kugira ngo Imana imugenderere. Burya iyo umusaba isengesho nk'iryo, Imana iramugenderera mu nzozi, ikamuteza abantu bamusura, bene wabo bamubwira ibintu, ni Imana byose bibikora kugira ngo ahinduke. Uwo murimo ntabwo nubwo ari uwacu. Umurimo wacu dushinzwe ni ugusengera abatwanga,
ni ugusengera abatugirira nabi. Nta kindi, silence and pray. Ceceka usengera umwanzi wawe maze uzareba ibimubaho. Ibimubaho ntabwo ari ngombwa ngo umwifurize ngo aragacika amaguru nk'uko yanciye, ngo aragapfusha ababyeyi nk'uko apfushije abajyoya. Ntabwo ari ibyo bari gusaba. Senga uhamagara Imana wibwira uti Mana reba ibyo bankoreye, ndababaye mutima, amarira yanjye nagwa mu biganza byawe, kugira ngo uriya muntu umugenzi uko ushaka. Nkuko avuga ngo Imana imugenze uko wowe ushaka, saba Imana imugenze uko ishaka. Tura agahinda kawe Imana yawe mu biganza byayo, usabire uwo muntu ngo Imana imugenze uko ishaka, uzaba ureba ko itazamugenza uko ishaka. Nababwiye ko hari inzira ebyiri. Imana uwo muntu niba wamusengeye izamugendera for sure, sûr et certain, izamugendera byanze bikunze. Izamugendera mu nzozi, izamugendera mu bitekerezo, izamugendera imutumyeho umwigisha butumwa, izamugendera imutumyeho umuvandimwe, izamugenderera mu kintu kizamubaho, izamugendera no matter what. Uko bizagenda kose Imana izamugenderera, numusabira ko imugenderera. Nimara kumugenderera, hari uzamenya ko Imana yamugendereye pe, ahinduke avuga ati oh narakosheje. Nawe atangire gusenga Imana yibaza ati mbigenze nte kugira ngo iri kosa nakoze urimbabarije. Atangire inzira yo kwicuza no kugaruka. Hari n'uzakomeza umutima akawunangira, Satani yaramuboshye cyane akanga kwicuza. Imana ifite inzira zayo. Ikintu twebwe abakristo tugomba kumenya ni ukumenya ko ukuri, ububasha byose bitwe n'Imana yacu, kandi irabishoboye, kandi twizera birenze 100% ko byose ibishobora ivuze ijambo rimwe gusa. Twebwe rero tuyisabe, dusabira twanga, dusabira tugira nabi, ntitubasabira ikibi. Hari ubwo mvuga ngo dusabira twanga, abantu bamwe bagiye ngo wenda ngo rasa arabanye nava ngo ngo ndakuvumye none nkugize gute. Oya, wivuga ibyo none umujinya mwene muntu hari igihe bibaho. None abikora ujye usubira inyuma upfuka muvuga uti Nyagasani mbabarira, nasaze mbabarira, nsubije amagambo navuze. Nawe ubwawe wakimbabazi zawe kuba wacumuye. Ntabwo tugomba kuvuma, tugomba gutanga imigisha, niko Bibiliya tubwiriza. Niyo twababara kugeza birenze ubwenge bwacu, Imana idusaba no kugwa mu gituza cyayo, tugasabira twanga, tugasabira batugire nabi, guhinduka no kuba bazima. Imana irabishoboye, twe ntacyo twashobora, Imana irabishoboye. Kizito Mihigo yaduha urugero rw'uko twebwe twababajwe, ariko twateye intambwe ya mbere dusanga wa wundi, ariko niyo ntambwe ntuzayitere. Ngiye nongeyeho ngo iyo ntambwe ntuzayitere utarasenga. Icyo nongeyeho, mbere yuko ntera intambwe njya gusanga wangire nabi, banza umusengere pe, umukore noveni, umusengere urire wikumbagaza imbere y'Imana uti hindura umutima we. Hanyuma nihashira igihe Imana izakubwira ati now you can do that. Noneho igihe kirageze ko watera intambwe ukajya kumureba, kuko ndakubwiza ukuri nujya kumureba utarasenga, hari ubwo uzagenda akagutera utwatsa cyangwa no kugukingurira, cyangwa akubona akiruka akihisha kuko afite ipfuno. Banza usengere umuntu, kandi umusengere ufite urukundo, ntumusengere ufite urwango, ntumusengere uvuma, ntumusengere utukana. Nakubwira iki? Turebene muntu turatukana, nanjye bimbaho rwose ngiye kura nkijojota nkagira gute, ariko narangiye gukora icyaha njye imbere y'Imana. Banza unyeze kugira ngo nanjye sinshobora gukiza abandi, nanjye ntikijije. Banza ufashe, umpe imbaraga zawe, umpe imbabazi zawe, untuze, ungire karma, nkaminge down. Mbu umuntu ufite ibirenge bifashije hasi, nimara kumva ibirenge byawe bifashije hasi, nimara kubona imbaraga zinjira mu Mana yanjye, none ndabona n'imbaraga zo gufasha mugenzi wanjye. Ntushobora gufasha mugenzi wawe nawe ubwawe utifashije, ntushobora kumuha ikintu udafite. Banza nawe utuze muri wowe, ufashe ibintu by'imivumo hasi, ufashe ibintu byo gutukana, ufashe ibintu byo kwihorera, ufashe ibintu bibi byose biri kugenda mu mutima wawe. Niba byanaje mu usabe Nyagasani neza gukize mbere yuko ukiza abandi. Noneho uzatere ya ntambwe yo kujya kurira mugenzi wawe ngo uti nyamara burya hari ukuntu twakwiyunga. Nukuri birawankore byarambabaje, ariko
dore ukuntu twabigenza. Nzi neza ko Mutagatifu Kizito Mihigo mbere yuko ajya gusura bariya bantu bavuga ko bari mu bishe ababyeyi be, yari yarabanje abasabira igihe kinini cyane, none Imana imuha imbaraga zo kugira ngo azanabegere, ni nayo mpamvu nabo bamwakiriye. Ushobora gusanga umuntu akirukanka cyangwa akakwihisha cyangwa ntaguha ikaze cyangwa nakavuga ati nawe ndamwica, ati kuko nishe n'ababyeyi buriya nawe waje kunyica. Mube careful, mugire mushishoze mbere yo gusanga umuntu wakugiriye nabi, uzaza umusengera igihe kirambuye, we kubikora utasenze, kuko burya bikora Imana nubwo twe tubikora. Ahangaha rero Perezida Paul Kagame yavuze amagambo meza cyane, Mutagatifu Kizito Mihigo nawe amushyigikira, aravuga ati ni ukuri nakunze cyane ayo magambo, kandi nanjye ndamushyigikira mu nteruro yanjye ngira nti yego bwana Perezida, kubabarira ni ingabire ituruka ku Mana, ariko ubushake bugomba guturuka ku muntu. Nibyo ubushake, ntabwo Imana iforusa, ntabwo Imana iforusa. Imana ni iduha freedom des enfants de Dieu, uburenganzira bw'abana b'Imana kugira ngo witekerereze, ukore ikintu ugishaka, ukore ikintu ugikunze. Niyo mpamvu icyo unakoze uzagihemberwa. Imana ntawe ihinduza agahato. Akarimbo nakunda ko mu Kiliziya Gatolika cyane bajya ngo sagahato duhinduza, ngo ni urukundo rubareshya bakaza. Ntago ari agahato rero Imana igihinduza umuntu, ni urukundo imuha rukamureshya akaza agahinduka ku bushake bwe. Yego, ahangaha rero Kizito Mihigo avuga ko yari agiye kuri Paul Kagame kugira ngo amuhe umushinga, mubwiye ko afite umushinga wa KMP wa Kizito Mihigo pour la paix, ishyirahamwe yarakoze kugira ngo rimufashe gutsura uwo mubano, ubwo bumwe n'ubwiyunge, izo ideoloji ze, yagira ngo bazamubonere amafaranga amufasha n'ibindi, bamutera inkunga. Kizito rero tukaba twamushimira ko yari umwana w'umuteramahoro. Iyo ntekereje Kizito ubuzima bwe bwose, atari n'iyo KMP yadusigiye, ku bumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda n'abantu bose muri rusange ku isi hose, mpita mbona isomo muri Bibiliya muri Matayo 5, ukuntu ibyo yakoze byose, haba guharanira amahoro, haba urukundo, byose mbona ari Kizito. Matayo 5 ku murongo uhereye ku wa 1 ukajya ku wa 11, mbona byerekana ubuzima bwa Kizito bwose. Niyo mpamvu nahisemo ko abasomera uyu munsi. Haragira hati rero, ubwo Matayo ni chapitre 5 umurongo wa 1 kujya ku wa 11. Iyo azabonye icyo kivunge cy'abantu, aterera umusozi, aricara, abigishwa be baramwegera, nuko araterura arigisha ati, hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Hahirwa abiyoroshya, ko bazatunga isi ho umurage. Hahirwa ababaye, ko bazahozwa. Hahirwa abasonzeye ubutungane, bakabugira inyota, kuko bazahazwa. Hahirwa abagira impuhwe, kuko bazazigirirwa. Hahirwa abakene ku mutima, ko bazabona Imana. Hahirwa abatera amahoro, kuko bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abatotezwa bazira ubutungane, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Murahirwa nibabatuka, bakabatoteza, bakanababeshyera ku buryo bwose, ari njye babahora. Nimwishime munezerwe, kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru. Nuko batoteje abahanuzi bababanjirije. Amen, haleluya. Kizito rero yaratotejwe kugeza ku rupfu, kandi azira ubutumwa Imana yamuhaye bwitwa ubumwe n'ubwiyunge nyabwo mu bantu. Aharanira amahoro yo mu karere kose ka Region de Grand Lac, muri Afurika yose no ku isi hose. Nubwo butumwa yazize, ibyo bamukoreye ntabwo tubizi. Hari abavuga ko bamujoboyemo amaso, hari abavuga ibi n'ibi. Muribuka ko umurambo we banze yuko abantu bawufotora banawubona, ndetse n'abavandimwe n'ababyeyi. Ntekereza ko
batazi neza urupfu yapfuye, kuko abapolisi bari bamufite muri station ya Remera babeshye ko yiyahuye. Nibyo babeshye, ndabivuga neruye. I don't care who think the opposite, ariko ngenzi ko Kizito ntago yigeze yiyahura. Kizito baramwishe, ni umumaritiri. Ntitukagere rero ubwoba bwo kubihamya no kubivuga. Bakayampe mwese munyumva, bantu n'umuryango remezo wa Kizito Mihigo, ntimugatinye kuvuga ko Kizito yishwe. Ni umumaritiri, mujye mubivuga mweruye mushize amanga, nta kugira ubwoba. Ni umumaritiri, yarishwe, ntabwo yiyahuye. Iyo yiyahura ntabwo intumwa ya papa yari kujya mu kumushyingura, kuko murabizi neza ko Kiliziya Gatolika ntabwo dushyingura abantu biyahuye. Kwiyahura ni icyaha kirengeje ibisanzwe. Abagatolika turanagitinya cyane, kuko ntabwo iwacu cyemewe. Kwiyahura no kuvuga ngo ni hahandi ugera ukiheba ukumva ko Roho Mutagatifu nta gitangaza yagukorera. Ni hamwe bavuga ngo sacrilege, sakirirego, icyaha cyo kumva ko Roho Mutagatifu nta bubasha gifite bwo kuba yaguhindurira ubuzima. Bavuga ko mu Kiliziya Gatolika, bavuga muri gatikisimu, bavuga ko ari icyaha cyo gutuka Roho Mutagatifu. Iyo wataye ukwemera n'ukwizera mu Mana yawe, ukumva ko nta kintu Roho Mutagatifu yagukorera ngo ubuzima bwawe buhinduke ubundi, ubwo uba wamututse, biba byarangiye nyine. Nta imbabazi wazisaba, ndetse kandi nta muntu ukemera mu bagomba kukurengera, ntawe wemera. Ari Imana Data, ari Mwana, ari Roho Mutagatifu, ntawe wemera, ntawe wisunze, ntawe wizeye ngo agufashe muri ibyo. Ubwo nyine uba uguye mu maboko ya Satani. Ntabwo rero Kizito yiyahuye, tukaba tubishimira Imana, ariko bamwahuye nabo nta teka tubaciriyeho, kuko ubwo niko Imana yari yabigennye. Nimube ba Yuda ngo mujye kwishyira mu kagozi ngo mwishe Kizito. Oya, amaraso ye yameneye kugira ngo igihugu cy'u Rwanda avukamo kibone amahoro, akarere ka Garara kose kabone amahoro, na Afurika yose ndetse n'isi yose izamenye ubwo butumwa bwe bw'ubumwe n'ubwiyunge. Nicyo yameneye amaraso, nta guhungabana, nta kugira ubwoba. Niba Imana yari yabishatse nuko byagomba kumera, nta kundi, kandi habeho gushaka kwa Nyagasani no tukwacu. Nicyo narangirizaho. Nkaba mbashimira rero ko mwanteze amatwi kuno mugoroba. Tugira ibihe byiza, turacyari kumwe muri weekend yose. Nkaba rero mbasabira umugisha ku Mana. Mutagatifu Kizito Mihigo, komeza udusabire. Mutagatifu Kizito Mihigo, komeza udusabire. Mutagatifu Kizito Mihigo, komeza udusabire. Bikira Mariya nyina wa Jambo, turakwisunze ngo udusabire. Bikira Mariya nyina wa Jambo, turakwisunze ngo udusabire. Bikira Mariya nyina wa Jambo, turakwisunze kugira ngo ukomeze udusabire. U Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania, Uganda, akarere ka Region de Garara kugaha amahoro, kuko ibintu bihari ntabwo bisobanutse. Ukomeze uturinde kandi uturengere ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Yari mama wanyu bakunda cyane rero, Christine. Imana ibahe umugisha.